Twongeye kubaha ikaze bakunzi ba channel yacu The Vibes Triple Rwanda. Uyu ni wa mwanya tugiye gutaramana na bene Nganzo, mukaba mugiye kugezwaho umugani nanjye Uwera Triple Minyo. Harabaye ntihakabe, hapfuye imbwa n'imbeba, hasigaye inka n'ingoma. Kera habayeho umugore n'umugabo babyarana abana babiri, umwe bamwita Shingiro, undi bamwita Nyirangabe. Bukeye se na nyina barapfa, abo bana basigara bonyine ari imfubyi. Ibihe biha ibindi, inzara iratera, abana babura epfo na ruguru, bibuka ko hari nyirarume utuye mu bujya bwa ruguru, bigira inama yo kuzajya kumureba. Nuko Shingiro, dore ko ari we wari mukuru, afata mushiki wiwe Nyirangabe, bafata urugendo. Hari kure cyane, bari kurenga amashyamba, bari kumanuka imisozi bagaterera iyindi. Nuko Shingiro na Nyirangabe bamaze umunsi wose bagenda, Nyirangabe inyota iramwica, impamba bari bafite yari imaze gushira. Nyirangabe abwira Shingiro ati: "Muvandimwe, inzara iranyishe, inyota ni yose, ubu ngubu koko ndaramirwa n'iki?" Shingiro ati: "Mwana wa mama, humura, tuzihangane, harabura agasozi kamwe tugasoza urugendo." Nyirangabe ati: "Ni ukuri musaza wanjye, ni ukuri ndumva ameze nabi." Muri ako kanya Nyirangabe ababonye akagezi hirya yabo, maze abwira musaza we ati: "Muvandimwe, ngiye kunywa kuri kariya kagezi." Shingiro aramubwira uti: "Ndakuburiye mwana wa mama, reka kwiroha mu ruzi urwita ikiziba, ntukanywe amazi yo ku nzira, ngwino tugende, komeza wihangane." Nyirangabe ati: "Mwana wa mama, ntabwo byashoboka kwihangana, ndumva inyota inyishe." Nuko Nyirangabe yahise agenda ahagarara muri ka kagezi, atangira kunywa amazi. Acyunama anywa amazi, ya mazi ahita yiyongera aba amugeze mu mavi. Arangije ararangurura, ahamagara umuvandimwe we Shingiro ati: "Mbese kundinga Shingiro, komeza urenge Nyirangabe, narakubwiye Nyirangabe, uranguranguranga nzagutaku nzira Nyirangabe." Nuko ya mazi arakomeza ariyongera, ari nako Shingiro akomeza yigendera. Uko akomeza arengerwa n'aya mazi, niko yakomezaga aririmba ahamagara musaza we, na musaza we akamusubiza yikomereza urugendo atamwitayeho. Yaje kugera aho atabasha no kuvuga, arongera araririmba. Mbese kundinga Shingiro, komeza urenge Nyirangabe, narakubwiye Nyirangabe, uranguranguranga nzagutaku nzira Nyirangabe. Nuko amazi amugera aho atabasha kuvuga ndetse atabasha no kugaragara. Shingiro yakomeje urugendo, iri joro rimugereraho akigenda. Nuko hashize igihe abageze kwa nyirarume, maze arasuhuza. Shingiro yatunguwe no gusanganirwa na Nyirangabe ndetse na nyirarume wabo ndetse n'umuryango wose. Nuko Shingiro arikanga, abaza Nyirangabe: "Ese kumeruka wararengewe n'amazi, wageze hano ute?" Nyirangabe aramubwira ati: "Ye nagutanze kugera hano, mbese naruhutse, nabonye byose, banyakiriye neza, nawe twari tuje kukwakira. Ese muvandimwe, urugendo rwagenze rute?" Nuko Shingiro avuga ko adashobora kubyumva, mbese byari byamutangaje cyane. Maze nyirarume aramubwira ati: "Shingiro, iri ni isomo ukwiye gukuramo, kuba warasize umuvandimwe wawe ku kagezi ntabwo ari byo. Kari akagezi kari ako kugaragaza niba koko umuvandimwe wawe ageze mu kibazo wamufasha, ariko ntiwigeze umufasha, wikomereje urugendo, nyamara iriya yari inzira ya bugufi yagiraga ngo ipime umutima wari ufite." Shingiro yahise yumva ko amakosa yakoze yo kudafasha umuvandimwe we akomeye cyane, asaba imbabazi umuvandimwe we maze baramubabarira. Nuko abana baratunga baratunganirwa, baratuza baturiza kwa nyirarume wabo, babana neza. Sinjye wahera hahera umugani. Uyu mugani harimo inyigisho zitandukanye bitewe n'uko buri wese yawumvise. Njye isomo natanga, umuntu nagera mu kibazo ntukihutire kumubwira ngo narakubwiye, dore ko benshi iryo jambo turikoresha. Naho ubutaha mu kindi gitaramo cyacu. Murakoze.